Habayeho umugabo Ntare ashaka umugore, babyarana umwana w'umukobwa bamwita Ruhuga rwa Ntare. Hashize iminsi umugore we arapfa, uwo mugabo ashaka undi mugore babyarana undi mwana w'umukobwa bamwita Sekinyantare. Abakobwa barabyirukana, ariko Ruhuga rwa Ntare akarusha Sekinyantare ubwiza, akarura neza, akabyina neza, akagira n'igikundiro. Imico ye yari imico myiza rwose. Se akamukunda, abantu bakamukunda, inka zikamukunda, akaba ari nawe uzikama. Bukeye se ajya gufata igihe ibwami. Umugore yangaga Ruhuga rwa Ntare kuko yashimwaga kuruta umwana we. Ati: "Kandi azasabwa mbere y'uwanjye." Umugore asigara ashaka uko yakwica Ruhuga rwa Ntare. Agurira itsinda ry'abasore ba mbere ngo azabaha ikimasa cy'umudende nibica Ruhuga rwa Ntare. Umugore abwira Ruhuga rwa Ntare ngo niyurire igiti cyameze iruhande rw'uruzi, ajye kumucira ibiheko. Ruhuga rwa Ntare yurira igiti. Akigeze mu bushorishori abwira ba basore ngo bateme igiti bakirohe mu ruzi. Ariko ba basore ntibari bazi ko Ruhuga rwa Ntare akirimo. Abasore igiti baragitema. Bagejeje hagati, Ruhuga rwa Ntare aravuga ati: "Mubonye intege za Ruhuga rwa Ntare ntimwaca iki giti. Mubonye inseko ya Ruhuga rwa Ntare ntimwaca iki giti. Mubonye uruhanga rwa Ruhuga rwa Ntare ntimwaca iki giti. Mubonye ubwiza bwa Ruhuga rwa Ntare ntimwaca iki giti." Abasore baroye hejuru bati: "Niyijyanire, niyijyanire ikimasa cye." Igiti kirasubirana, abasore barataha. Umugore agurira irindi tsinda ry'abasore ba kabiri, nabo baraza batema igiti. Bagejeje hagati, Ruhuga rwa Ntare araririmba ati: "Mubonye uruhanga rwa Ruhuga rwa Ntare ntimwaca iki giti. Mubonye indoro ya Ruhuga rwa Ntare ntimwaca iki giti. Mubonye inseko ya Ruhuga rwa Ntare ntimwaca iki giti." Abasore barora hejuru bati: "Mugore, uriya mugore niyigumanire ibimasa bye." Barikubura barataha, igiti kirasubirana. Umugore agurira irindi tsinda ry'abasore, abaha urweso rw'amavuta n'isekurume y'intama. Nuko abasore baragenda batema igiti. Ruhuga rwa Ntare araririmba, ariko abasore bati: "Uwihaye kuririmba ninde?" Bati: "Utwo ni uduki?" Wa mukobwa arabasubiza ati: "Ni ibinyoni byo mu ishyamba." Abasore umwe ati: "Inseko, inseko ki se? Iyi nseko yawe ni inseko nyabaki? Uragira ngo utubuze kurya intama yacu?" Igiti baragitema kigwa mu ruzi, Ruhuga rwa Ntare ahagama mu mashami yacyo. Umugore abuza umukobwa we kujya kuragira muri iryo shyamba, ariko umukobwa we akajyayo. Yakundaga cyane Ruhuga rwa Ntare, ntamenye ko nyina yamuroshye mu ruzi. Inka zanga kunywa, inyana zanga konka, inka zanga gukamwa. Buracya umukobwa ashora inka ku ruzi, inka zirabira zanga kunywa. Umukobwa ati: "Inka zanze kunywa zitabonye Ruhuga rwa Ntare, inyana zanze kurisha zitabonye Ruhuga rwa Ntare." Ruhuga rwa Ntare aramusubiza ati: "Zibwire zinywe Sekinyantare. Nyoko yaguriye abantu ngo banyice maze bante mu ruzi." Nuko aba mbere baranga, agurira aba kabiri baranga, aguriye aba gatatu baremera banta mu ruzi. Nyoko abaha ikimasa cy'umudende n'urwagwa ndetse n'urwabya rw'amavuta. Yabahaye n'isekurume y'intama. Sekinyantare maze yumva iryo jwi, yumva bimukoze ku mutima. Sekinyantare acyura inka, maze abwira nyina ati: "Sinzi umuntu uvugira mu ishyamba nka Ruhuga rwa Ntare." Nyina ati: "Sinakubwiye ko utajya kuragira mu iryo shyamba?" Bukeye Sekinyantare asubirayo, inka zanga kunywa n'inyana zanga kurisha. Sekinyantare ati: "Inka zanze kunywa zitabonye Ruhuga rwa Ntare, inyana zanze kurisha zitabonye Ruhuga rwa Ntare, inka zanze gukamwa zitabonye Ruhuga rwa Ntare." Ruhuga rwa Ntare amusubiza nka mbere. Sekinyantare yumva aho Ruhuga rwa Ntare avugira, aroga amugeraho, amurohora mu mugezi, amukura muri ya mashami, aramwogana, akama inka, amuramiza amata. Yari yaragobwe adashobora kumira. Afata umukebyo yuhurura ibisebe, aca icyarire, amuhambiramo. Ageze imuhira abwira nyina ati: "Umupfumu yandaguriye ngo njye mba muri iriya ndaro, kandi ngo ntukayigeremo, ngo umunsi wayigezemo uzapfa." Nyina ati: "Ndabikwemereye, sinzinjira mu ndaro yawe." Sekinyantare yomora mwene se, akamwuhagira, akamusiga amavuta, agasangira nawe, yajya kuragira agasiga akinze indaro. Ruhuga rwa Ntare atangira gukira. Amuha icumu ati: "Naza kurunguruka uzarimutere." Sekinyantare atuma kuri se ati: "Ruhuga rwa Ntare yarabuze." Se araza, yanga kurya, yanga kunywa, arijima. Abaza Sekinyantare ati: "Mwana wanjye, ntiwamenya aho Ruhuga rwa Ntare yagiye?" Undi ati: "Simpazi." Ruhuga rwa Ntare amaze gukira neza, Sekinyantare abwira se ati: "Uzenge inzoga, utumire umuryango wawe n'uwa mama n'abo kwa nyina wa Ruhuga rwa Ntare. Uzagure impa ebyiri, urwanjye n'urwa Ruhuga rwa Ntare. Nzakubwira aho yagiye." Se akoranya imiryango, arabatereka, baranywa, ariko Ntare yigunze. Ngo bajye kubona babona abakobwa bakenyeye neza baza babyina. Umugore abonye Ruhuga rwa Ntare yirwaza inzoka, areba akebo agakenyereraho, aravuga ngo aratwite, yihenurira ku buriri. Se abonye Ruhuga rwa Ntare arishima, araseka. Sekinyantare ashingira se n'abandi, ashimira se n'abandi. Sekinyantare abwira se n'abandi uko byagenze kose. Bose bati: "Nimumwice." Umugore ati: "Ndakutwite." Bati: "Urabeshye." Bamushyira ku ngoyi, baramutemagura, ikibo kirihirika. Nuko sinjye wahera hahera umugani.